Sister meza bite se? Meze neza. Ko nta nusa nshaka kukuyoboza hano imbere gato. Yesa kandi icyapa kiyobora abagenzi. Ntabwo uri icyapa kiyobora abagenzi ariko bana bacyoda ubundi se icyapa gisaba iki? Umva nkubwire ukuntu iyo gahunda zimeze. Hari akabari bandangiye kaba hirya. Kabamo abakobwa. Uko mfite umugore mu rugo yanzengereje yanzengereje. Nge ndashaka kwisayidira. Wandangira ahantu abakobwa bari. Byari byiza cyane no kunyoboza simbyanze. Ariko surana nsa n'indaya ku buryo mbariza ahantu zituye. Ahubwo wayobye jya kubariza ahandi kuko ngiye ntago nzisoresha. Ntago kwese Kristo we nasari tubambye ku musaraba Gorigota. Ariko se ubundi igihe kibazo mfite. Barakubeshe. Ariko urabizi kankubwire. Ntago ngiye nshaka kukuyoboza ahandi ndaya ziri. Ndakubwira abakobwa bisayidira. Ubundi si ndaya ngiye nakubwira ko nshaka kugura indaya. Ndivuga abakobwa bakipanaga nyine. Ngiye niwe ndi gushaka. Ndangira aho bari ni utandanye umva no mu maso ugenda. Ibyo ni ibyawe n'izo ndaya zaka nigende. Sila kagende were nk'ihembe ry'imbwa cyangwa ugende nka nyombere bavuze. Barakubeshe. Ese ko murata y'umutwe nk'umuzungu zayo atari kirangozo cyangwa umukanishi wabuze PS umurajya he? Hagiye ku karwa cyangwa ugiye batakuza. Ubundi sawa ngiye harakureba. Nimo ndakubaza. Nta hantu wandangira bya bikobwa bidepana abagabo. Barakubeshe. Abagabo se ngiye urarebye cyangwa ndi kwamamaza icyo mfite icyapa hano kiri kwamamaza indaya. Cyakora njuje zirambira naye nkubonye mbona nkubona umuntu wihagazeho ariko ubwenge ntabwo ntafi ya ntabwo. Cyakora narumiwe. Ubwenge ntabwo. Ugira bwenge metas. Kigorje gusa. Ndakubajije ngo ushaka kundenya n'ibya bikobwa by'ibiraya cyangwa nawe ndangiye. Uragambi kubwira amagambo wumva ni ibiraya. Ndashaka kwandangiza. Narumiwe koko. Nagatekereje indo wagiye ugiye kumbaza atari indaya. Wakambaje isambu. Ubwo bwenge suka buzu. Ngo isambu gasamba rero musambe musambe sambiri wangegerawe. Ngiye wabana ngiye nigeze nkubaza isambu. Nkubajije igitsina kuko ari kimwe. Ese kumbi ni igitsina wambwiraga mu rugo mfite poyo gorobisheri kamara n'indaya ndazigira kiretse icyo udashaka indaya mama ahubwo ngo ntiwambyaye n'uwangabiye icyarimwe ntiwumva rero n'iryo jambo nashaka kuvuga kare wese zirara hirya muri yasambu yanjye ya rugo na ngwino tugere ngukure mo nk'ebyiri ngwikero n'ubundi ntabwo ntoroza niba ari ukunyoroza byigumanire nanjye nakoroza imbwa tukajya tugabana ifumbire hareba icyo uhomba sha imbwa akabwagura ibiguhagije njye urabona nkeneye korora imbwa ubwo niba udashaka imbwa ndaguha imbwa akazi nkawe cyakora nk'aya magambo atamisha kuko mukanya nakuritura wandi tura undi tura si uruhu umva rero nkubwire ntabwo njye nayaje kurebwa nterana n'amagambo ikintu nakoje ni kimwe urandangira aho bari cyangwa ntabwo ndangira Oh my god. Ninda yewe ntugiye ngo arabane ndi kukubaza. Njye umugore wanjye yarankaniye pe nta kina kimarira. Ndamuhindukiza mu buriri akankubita umugeri. Nende kugira ngo ndangire abakobwa mbahe ko yanjye make bandeho ko bandwana. Cyakora ubwo umugore wawe yakwimye ndakugezaho ni imbere hari agato. Ahubwo se amafaranga urayafite. Cyetsa ni batara amafaranga. Njye amafaranga yo ndayafite. Mvuye mu rugo ngurishije agahene ariko ngomba kwirwanaho. Ahubwo tugende. Baca ha cyangwa turasubira hano mvuye. Turaca hari wowe. Tugende sha. Ariko sawa heru nyirukansa ubundi zonde aho tugiye ntago ziri. Nitonde gato ni hano imbere kuri iki gipangu. Ariko zirabe zidahenze. Ntago zirenze igihumbi. Twagiye zo ni za make. Dada bimeze bite se? Uri mu kazi se? Oh my god. Mu kazi nyine se unsanze mu nama hari abayobozi ubona hano. Aze ko numva uvuga nabo ubwo turagurara. Niba utagura akabayo vano kuko iduka ryanjye ryinjurwamo n'umuntu ufite gahunda gusa. Aya gahunda yayo mu kanya rwose umuntu ubyuka aza guhiga inda saa 12. Ndi ndakuye ko naje kugura inda nyine naje kureba abakobwa badepana abantu. Ayo kundi ubwo yazanye cyangwa uje gutesha umutwe hano. Amakisi. Amafra kino. Abaye ntayo yazanye akaba yageze iwabo. Hano sari kuhakora iki? Akorerwa ishyigaro shyushya wambwakazi. Hano niwe wakurwanye. Atambwira ufite gahunda ava kuri icyo gikobwa. Gahunda yo rwose ndayifite. Murambyezemo ni igihumbi. Nakirirwanye. Gahumba amabyajyana kuri komini aho igihumbi kigura umukobwa. Ubwo se wakuyanze igihumbi ni wabwo. Ubwo se wakubaga we yayagarutse. Amagufa gusa. Sinarenze inote y'igihumbi. Niba utayifata mbwira nigendere. Wakabaye ubwo wagiye kuko igihumbi kigura itabi ryonyine. Mbese rero tukomere ukamukorera igihumbi bicuriye umwabyurije ryari. Uheruka inzira mukisha na korona itaraza n'intambara y'urusana ikiyo itaraza. Ubu se igihumbi ari ntakimaze kuko nta kintu kiguze. Hareka kasakumiro bahu. Mbese inda yamwe muri kirene mwakoraga iki? Murangura iki se ahubwo? Cyane bya bikoresho byanyu va muri Ukraine. Aha wasanga naza zirya ibivuye muri Ukraine. Se kumera ko masa essence na mazuta ari byo byuriye. Munwe sante cyangwa ni mazuta. Kanwe nzo by'ibiciro byacu bigeze ku 3000 nima mutayafite mbabone murenga.
karengera karengera karengerwa n'umwuzuri niba mvuga afata 2000 uvuge n'icyo washaka n'ubundi yarayo busana n'ingiye kugura ubusa gusa se sha abantu batagira fagitire ya EBM agacumbi asorera hese ariko ubundi mwagabanyije ubujajwa nimba mutagura mukigende ye gahunda bitatu sha babaye n'ubanduruje bitatu ndaje mbimuhe ari wakoze eh sam ryoherwa ryoherwa n'imisi nibiki se ngiye kugira Ariko se wekomera kuri muzima waje gusaragira. Aha, wahora n'iki wa mwana we? Surushaka urw'iki gihe? Ariko washatse urutandukanye n'ubwo wandi kare wowe nyine rwacanze. Aha, wabyihorese sha uzabimenyura cyaro mwana uko niko zubakwa. Ese urashaka ko zubakwa gute kandi umugabo wawe waramugize inganzo? Kaganzwe n'iminsi mibi cyangwa ubutindi. Umugabo kari uwanjye ibyanjye nawe ubujemo. Ese kumva umugabo ari uwawe ugiye uri kuyimbwira kugira ngo ugenze gute? Impamvu mbikubwiye nagira ngo nkwa kubufasha. Mbonye umupa mu UNICEF cyangwa HCR ko ari imishinga zifasha abantu. Unjinjije. Kutavuze VUP se ntago ifasha abakene. Ahubwo wowe uze kunjungya cya kigabo cyanjye n'igitaha uze kumfasha kugikubita. Gakubitwe n'inkuba itagira amazi nge sinagushyigikira mu gikorwa nk'icyo ngicyo. Yewe birekesha n'ubundi kuva ku ngoma agahindiro. Iwanyi nta n'umugabo nigeze mbonayo. Birekesha niba ari amateshwa wambwiraga ko nigendera. Birekesha n'ubundi nta kintu wamariraga. Mira aba hano. Yerewe. Ariko se mugawe namubona na mahorora. Nawe uvuga umugabo untera gahinda. Gira uti ndari. Kuva rya siyo mico yaze ryari. Ngemeruka dusengana ameze neza. Yumchinda yize ryari koko. Nuko rero nizibika zaramaje menya ko yabaye ndaye. Aha umva ni mu mihana. Bese utubari kose batuzenguka sinabo nuko mbikubwira. Yashize mugore si mukira. Asigaye jana rimwe n'aryo si ndi mu gato. Ariko Fez. Fez ni bukubira. Mugore mu barutse urwo rubirutwa nagerase. Iki kigabo wazanye hano ni cyane no mugore. Ndacica we. Ndacica. Kaba umushijoro ryose. Ndacica. Umva wabwire. Yego sha mwansigariye ku rugo. Se ko mwabimenye. Para kubese. Akuruza gayura. Koko pe ko ari umugabo eh waje kubaka bwebwe ryari no kugenda bya kuri uyu mugore ahubwo se yabaye umugabo ryari ubu nuko ahubwo umuntu twahimbazanyaga mu rusengero uraza umwaka kagabo nire nange ubwanye nago nyibuka wasinze na nubwo nyibuka sinda mariki banguriye se Nizo wigure nazo nago zakunaniye. Yabaye umugabo ryari? Yabaye umugabo ryari? Ubu nuko ngo kumutunze nuko akaza nkubitavuye. Ariko nabagore muri hangana pe. Koko. Uyu muruho uyu mugore wamukwi wabo mubaze. Nibanye mbabwira, n'amazanda ya salam. Uzagara ngo ubwira kujya musigiye mushiki wanjye ndamujyanye za mushinge ufite akaguru kamwe